Abanyarwandakazi rero muri iki kiganiro ndishimye ko mvuganye nabo muri ribuho gatoya ntibazatubwira ko ibyo bintu batabimenye bambwiye ko mbigenzaga bikoze. Reka rero mbihera amakuru kuri iki kibazo nababwiye ko Jeannette Nyiramongi ngo yawe yaramaze kumena amaraso y'umwana w'imfubyi Diane. Murumva harimo akantu ko amakuru dufite ntiyuzuye, hari ibyo dufite tuzi, hari n'ibyo tutaramenya, ntabwo twabyemeza 100%, ariko hari ibimenyetso byatangiye kugaragaza ko umwana ashobora no kuba atakiriho, ariko rwose agaragaye ejo ntabwo twatwarababeshye. Impungenge ni nyinshi, impungenge ni zose, kuba ageze iki gihe ataragaragara harimo impungenge zitoroshye, tugize amahirwe twasanga atari byo umwana akaba akiriho. Hari ibimenyetso rero byerekana ko uyu mwana yaba kuko yarahuye n'ikibazo gikomeye, yarashimuswe, wenda akaba yaranagiriwe nabi. Ariko mbere y'ibyo ngibyo nyine twabanje kubasuhuza, nta n'impuha zindi twirirwa tunyuramo zo kujya kubabwira muri iki gihe ngo hariho impuha zimeze gute, ntabyo. Ikidushyikije ni uyu mwana ubu ngubu niwe tureba uyu munsi, yitwa Ishimwe Diane, yarashimuswe nyuma yo gutanga ikiganiro agikoranye na Sabe uriya wita Umurundi kuri Isimbi TV. Mwarakibonye icyo kiganiro mwese. Icyo twabonye ni iki, nuko bakoranye ikiganiro, bamaze kugikorana nyuma y'amasaha 2 ikiganiro kirasibwa. Murabona ko natwe dukora ibiganiro, ikiganiro gisibye ntikigaruke no kuba gisibye ku bushake. Ikiganiro ushobora kugisiba byigeze kumbaho kabiri. Ikiganiro ushobora kugisiba wakoze amakosa utaramenyera tekinoloji, ugakanda ahantu ugasanga wagisibye. Nge byambayeho kabiri rwose mu ruko mbigenza, n'undi byamubaho. Ariko ntabwo ariko byagenze, ntabwo Saga ikiganiro yagisibye par accident, ahubwo ikiganiro yakivanye kuko yasabwe kugikuraho. Ikiganiro aragisiba. Icyo kiganiro cyarimo iki, umwana witwa Diane Ishimwe yari yaje kuri uwo munyamakuru, babyumvikanyeho kugira ngo arangishe ababyeyi be. Umwana yavugaga ko yavukiye muri Kongo mu nkambi ya Chimanga, noneho ise aza kugwa iyo ngiyo muri 1996 igihe basenyaga inkambi. Umwana atahana na nyina, hashize igihe gito nyina yitaba Imana, agumana na nyina wabo. Hanyuma akaba arangisha niba hari abantu, niba se yaba akiriho cyangwa se niba hari abantu bo muri famiye ya se ko yabamenya, ko akeneye kubamenya. Ubwo rero icyo kiganiro cyamaze gutambuka, twese turagikurikira. Nyuma y'amasaha 2 kivaho, ariko hari abantu bari barangije kugifata, nyuma baza kukitugarurira, ariko Sabe ntabwo yongeye gusubizaho icyo kiganiro. Hanyuma muri icyo kiganiro nanone uwo mwana witwa Ishimwe Diane, abisabwe n'umunyamakuru Saga, yari yatanze nimero ye ngo abantu nyine bamuhaho amakuru. Yari yatanze nimero ye, iyo nimero reka nze nyibibutse kuko twahise tuyifata. Iyo nimero yari yaduhaye murayibuka neza, ni guteranya kuba ari hanze 250 78 57 51 87 Iyo niyo nimero Diane Ishimwe yari yaduhaye ko twamuhaho ayo makuru yasabaga ku byerekeye se. Nkuko bisanzwe rero twumvise amakuru nk'ayo, twebwe duhita dutangira gukora. Twahise tubivuga, tunyura muri rezo zacu no muri service yacu. Amakuru ntiyatinze, aya mbere batangiye kutugeraho rwose. Uwo munsi nagerageje kongera guhamagara iyo nimero kugira ngo mubwire ko ngiye hari amakuru ya mbere twabonye. Inimero tuyishatse turayibura rwose, turayibura, ntiyongera kwitaba, ariko twumva wenda ari nk'ibisanzwe. Twari tutaranamenye ko icyo kiganiro bagikuyeho, ikiganiro kimenye ntinze gatoya. Noneho nshaka nimero ya wa munyamakuru kugira ngo abe ari we mugareka da nimero igahamagara. Noneho nimero, ariko nimero ntiyashaka ko tuvugana. Mwandikira WhatsApp, ntiyashaka ko tuvugana. Iyo nimero ntahamagaraga nayo ndayibaha ya Isimbi TV. Isimbi TV nayo ndayibaha. Nimero ya Sabe icyo gihe nahamagaraga yari guteranya 250 78 25 90 63 0. Guteranya 250 78 25 90 63 0. Yarayibonaga ntasubize, nimero igahamagara ikikupa ndetse akadukupa. Buke naje gushakisha niba iyo nimero nta yindi uwo muntu agira, nayo nza kumenya indi. Kubashaka kuba mwamuhamagara, hari indi nimero rwose mushobora guhamagara ya Saga, namwe mukigeragereza. Iyo nimero nayo rwose nayibaha mukareba niba hari icyo mwabikoraho. Abo banyarwanda mu nyumva muri kano kanya, uwo wita Murungi afite indi nimero, guteranya 250 78
48 38 12 6 guteranya 250 78 48 38 12 6 mumenye rero ko ntako tutagize. Noneho rero icyakurikiyeho nyine nuko umwana yaburiwe irengero neza, telefoni ye ikurwa ku murongo. Gukuraho telefoni ibyo umuntu yashobora kuvuga ko umuntu ananiwe akayikuraho, ariko uko mutureba ntabwo twagarukira aho ngaho. Twabajije abamuzi, abo babanaga, batubwira ko nabo batazi irengero rye. Aho niho hatangiye kudutera impungenge, nabo badashaka kuvuga menshi ariko bafite ikibazo. Twanyuze ku ruhande nanone ntabwo ari njye bihamagariye kugira ngo batagira ubwoba kurushaho, bavuga ko batazi irengero rye, nabo bihangayikishije. Aho niho twatangiye kubona ko hari ikibazo, dutangira ibyo bintu kubihagurukira rero. Ariko ribu twakomeje kubaza niba icyo kibazo ikizi, dusanga ntibyakunda. Ariko ribu ngubu maze kuyihamagarira namwe mwumva, ubwo turareba niba hari icyo bari budusubize. Ribu yo ntizatubeshya ko tutayibwiye, tuyihamagaye namwe mwiyumvira. Ubwo ngo araza kunsubiza, ubwo nasubiza nzababwira. Ikindi icya kane gikomeye cyane ni imyitwarire rero iteye impungenge y'uyu munyamakuru witwa Sabe yitwaye ukuntu byaduteye impungenge zikomeye. Kuko niba yarakoranye ikiganiro n'umwana, hanyuma twavuga ko umwana afite ikibazo ataboneka, twaramubwiraga ati tuguhe ayo makuru mwadusabye, reka da bamwandikira ntagusubize. Twasabye abandi bantu ko bamuhamagara bakamubaza, wenda ko ngewe wenda kumuhamagara byamutera ubwoba. Hari n'ababikoze batambajije ariko za kumenya amakuru. Hari abo hanze Australia, Amerika bahamagaye Sana, amaze akababaza ngo niki mushaka kumbwira, bamubwira ko ari Simba agahita baboroka. Hari abo mu Rwanda bamuhamagaye azi neza bamuhamagaye akababaza ngo murashaka kumbaza iki, bamubwira ko ari ikibazo cya Isimbi agahita baboroka. Hari n'uwo yatutse amwihanagurizaho rwose, amutuka ku mukecuru, aramutuka kandi atagombye kumutuka. N'umuntu uri mu Rwanda aramutuka burundu. Umuntu aramenya ko yamubwiye nyine ko yavuze ko uwo Sabe batazi ibyo arimo. Iyo myitwarire ya Sabe uvuga ko ari umunyamakuru, kandi ko n'umunyamakuru kuko yarabyize, akitwara kuriya. Yatanze ikiganiro, yashutse umwana ngo naze ngo atange. Mwabonaga ko umwana avuga amakuru, amuhasi ibibazo. We niwe wamuzanye hariya, amuhati ibibazo, aramubaza akamubaza n'ibyo wenda umwana atashakaga kuvuga. Ariko icyo umwana yaragambiriye ni ukwibariza, ntabwo aragendeye kuvuga inkuru z'ubwicanyi bwabaye muri Kongo, dore ko hari ababwumva bagakuka ibikoba kubera ko babukoze, bakaba bafite ubwoba ko raporo mapping izabakoraho. Bati turongeye tubonye umuhamya wa raporo mapping. Umwana ntabwo yashaka kubivuga, icyo yashaka kwivugira gusa nuko se wamubyaye yapfuye, cyangwa se wenda akaba akiriho ntiyamenya, ariko yifuza kumenya niba nta n'umuntu wo muri uwo muryango uriho. Sabe rero wakoze icyo kiganiro, wagiteguye, wabajije biriya bibazo, niba yarashaka gufasha uriya mwana, yagombye no gufasha abantu gutuza, cyane cyane abakeneye gutanga amakuru we ubwe yasabye. Niwe waduhamagariye gushaka amakuru no kuyatanga. Kuki yihisha? Bimeze gute? Twagiye rero nk'uko mutuzi nyine, twagiye gushakisha mu buzima bwa Sabine ngo tumenye uwo nguwo Sabe ari mu ntuki. Amakuru tubaha ni amakuru tuba twashakishije kandi ni amakuru tuba tuzi. Sabe uwo nguwo rero, amazina y'ukuri ye ntabwo ari Murungi nk'uko abyiyita hariya mu binyamakuru. Amazina ye ni Munyengabe Saba, niko yitwa. Sabe ryo niryo rya Gikirisitu, izina rya Kinyarwanda ni Munyengabe. Twaragiye tugera aho yize sogonderi nibura mu bo biganye, bize muri École des Lettres de Gatovu mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba, mu ntara y'uburengerazuba. Promotion yabo niyo mu 2006 2008. Bamwe mu twiganyiro twabagezeho tujya ku ishuri ryabo, turabaza tuti uwo Sabe Munyengabe nta amakuru ye. Ubwo rero hari icyo batubwiye nyine. Icyo nababwira muri makeya nuko nyine yize, yarangije hariya muri École des Lettres muri 2008. Hanyuma muri 2009 bajya gutangira muri Université Nationale y'u Rwanda i Butare. Kuva muri 2009 kugera muri 2012 we yize journalisme, no kuvuga itangazamakuru. Icyo twashaka kumenya rero tuba tukiguyeho nuko guhera muri 2014 kugera muri 2015 Sabe Munyengabe yari umupolisi kandi wize kaminuza. Ntabwo ari umupolisi usanzwe, yari IP, Inspector of Police. Nabyumvise ko ari umupolisi. Mu 2016 harababwiraga ko bamwirukanye akabivamo, ariko ubwo twabonye amakuru ko ashobora kubaho ubwo atarabivuyemo. Ari babandi bava muri polisi bakejya muri société civile babeshya ko ari abasivili, akigira umunyamakuru ariko mu byukuri agikora akazi. Icyo ngicyo mwe mwacyumvise, ngira ngo mwacyumvise.
Sabero ntabwo ari umunyamakuru usanzwe, ni umupolisi wihishe mu banyamakuru ugikora akazi, ushobora gushuka umuntu bikaba byamukoraho nk'uko uriya mwana yisanze agira ngo ari kuganira n'umunyamakuru, naho ari kuganira n'umupolisi wihishe uri mu kazi. Ubwo ibindi mwabyumvise, ntabwo nakwirwa nko kujyamo mu byo, niba hari abagira ngo amakuru nziza twayashakishije, nababwiye ko twaganirira abantu biganye muri sogonderi, ubwo batubwiye ari muntu ki nyine, bavuga ukuntu yagiraga amahane, ukuntu yiyemeraga bitangaje, ngo ntabwo ari umuntu wari humble, ntabwo ari umuntu wari humble. Aho ngaho mu ishuri muri sogonderi yari gestionnaire, bose bibuka ukuntu ngo yakubitaga abana bo muri troncome akabakindagura. Nanone abo yakubitaga niba abandi binjiraga muri refectoire bwa mbere, ngo babyitaga muri icyo kigo cyabo babyitaga gusirikira, circuler, akabanihagura rwose akabavunagura. Bekemeza ko mu ishuri yari umuhanga, ngo ariko akagira ironda ku akarere cyane. Akarere barondaga rero nuko bari barakoze groupe y'abanyakigali bakayita itorero Ingeri. Iryo ngiryo niryo ryari rifite akamaciro kuri we, utaririmo nta kandi gaciro yagiraga, itorero Ingeri. Ubwo abo biganye bazanyomuze cyangwa se abahaza aho hantu, ubwo wenda bazi ibyo ari byo muri ibyo bihe. Bakavuga ko ari umuntu wari très egoiste. Egoiste ni ukuvuga utari sociable, udasangira n'abandi bana cyane. Nta muntu ushobora gutinyuka kuba yakora ku gasabune cye cyangwa ka korogate ke, ngo nuko uwo muntu bamuzi niko bamwibuka. Ngayo nguko Sabe, mumenye ko Sabe ari umupolisi, ntabwo ari umunyamakuru nk'abandi, ni umupolisi ukiri mu kazi mu buryo bwihishe, abeshya ko bamwirukanye. Ariko ubwo ngubwo rero ashobora kuba hari ibyo akora agira ngo azane abantu abashyira ahagaragara, cyangwa se abafatishe aboherereze Nyiramongi nk'uko bimeze muri iki gihe. Ngira ngo mwabyumvise abanyarwandakazi, umunyamakuru mwari muzi ko ari umunyamakuru usanzwe, ni umupolisi. Polisi wihishe ufite misiyo arimo. Izo misiyo rero tuzazimenya muri iyi minsi. Uretse ubwo ntabwo tugarukiragaho, ubwo tuzababwira n'ibindi byasana. Reka twigarukire rero kuri uriya mwana witwa, uwo mwana waguye mu ruzi nyine rwita Ikiziba, witwa Ishimwe Diane. Tukaba twemeza ko nta cyaha yakoze, akaba afite uburenganzira nk'imfubyi yo kubaza ababyeyi be, kubaza amasano niba hari abantu bagifitanye, cyane cyane ko nta nyina agira na se, kubaza niba hari kase wabo kaba kakiriho, kubaza niba hari abantu bo kwa se bakibaho. Ni uburenganzira bwe busesuye. Ubwo rero ibyo nyine byatumye tujya kubaza nyine amateka y'uwo mwana, nayo tujya kubaza uwo se witwa Rukwaya Pierre Celestin, amakuru ye yaba akiriho ntiyaba akiriho. Reka ntangire kubabwira ko Rukwaya Pierre Celestin atakibaho. Rukwaya Pierre Celestin yarapfuye, baramwishe, bamwiciye ahitwa Kigurube muri Kongo. Ariko mbere yo kubigera kuri uwo mwanzuro nyine twagiye kureba ibindi abaduha amakuru. Nabajije ahantu henshi, navuga telefone, nafashe telefone ndahamagara, mbaza mu Rwanda, mbaza mu mahanga, nza kugwa ku bantu babanye nawe, by'umwihariko ku muntu rwose wabanye na Rukwaya Pierre Celestin. Babana mu nkambi ya Chimanga mbere na mbere, ariko barabanje barigana. Umuntu babwira no wambaye amakuru atariho umukungugu, nubwo nyine bibabaje, ariko na makuru atariho umukungugu. Ni umuntu babanye iruhande biga muri universite. Muri 1994 uriya Pierre Celestin Rukwaya yigaga muri licence ya nyuma muri chimie. Mugenzi we wambaga amakuru we yari muri science appliquée. Ubwo rero bari baziranye, barabanye aho ngaho. Nta nubwo ari ibyo gusa, bakomokaga hamwe, bakomokaga bombi, bakomokaga muri commune imwe, hanyuma bari baziranye mu yandi magambo. Noneho rero bageze muri Kongo bahunze, barongeye bahurira muri Kongo nanone. Ataruguhura gusa, babanye muri shitingi imwe, mu kazu kamwe nyine ka shitingi kamwe, ku buriri bumwe, barararana babana aho ngaho mu nkambi. Ngo ni inkambi ya Chimanga, ngo iri nko ku birometero 75 uvuye i Bukavu. Ngo yari yubatse ku gasozi kitwa Nyakamenge, niba ari Nyakamenge, niba ari Nyakamenge simbizi, Nyakamenge. Naho ngaho aho rero barahabanaga muri iyo nkambi. Iyo nkambi hari undi muntu w'umuguverineri kandi wari uyirimo di. Iyo nkambi yari irimo abantu batari bakeya, barimo na guverineri witwa Gatabazi guverineri rwose. Iyo nkambi yari ayirimo, kuri ayitwara amenye ko yari ayirimo. Hari umuntu yandikiye amakuru ngo telefone ya Diane Ishimwe ngo yasubiye kuri WhatsApp. Reka turebe disi we, mbega inkuru nziza. Ishimwe, nizere ko utari kunshitura wowe. Reka turebe ibyo nabyo, nta kindi twifuzaga nicyo. Ngo telefone ya Diane Ishimwe yasubiye kuri WhatsApp. Ntabwo iri kuri WhatsApp nyine yahozeho, ariko ntikora singize.
dore ngiyi twaramwandikiye ntabwo yasubije, twaramubajije ngo ko yabuze ku murongo kuri WhatsApp ntigeze ivaho, iriho ariko ntikora, ngiyi iriho. Uri inshuti yanjye wowe, ariko rero ayo makuru wongere uyarebe muvandi, ntabwo ariko bimeze. Okay, nta kibazo, turakomeza amakuru. N'umuntu warumbwiye ngo yarunyohereje amakuru turi mu kiganiro nyine ngo telefone ya Diane Ishimwe yasubiye kuri WhatsApp ntiyigeze ivaho ihoraho, ariko ntibigeze bayitaba nyine, nicyo kibazo dufite. Kereka niba hari uwayihamagaye akayibona akabona Diane, kereka tumubonye n'amaso yacu niho twakwemera ko Diane ariho, ariko wapi. Twikomereze rero, aba basore rero bombi baragiye bajya muri Kongo nyine, babana muri iriya nkambi ya Chimanga iyo ngiyo, ngo ni kilometero 45 uvuye mu mujyi wa Bukavu ku gasozi kitwa Nyakamenge, ngo niho babaga. Nyuma rero haje kuvuka ikibazo ngo yari umuntu mwiza cyane uriya witwa Pierre Celestin, ngo yari umuntu w'inzobe nziza cyane unitonda, inzobe ngo ari umuntu mwiza, ariko abirabura natwe ntabwo turi babida, ibyo ngibyo abirabura ntimubabare rwose, abirabura nkanjye hano natwe turi beza di. Ariko nyine ngo uriya rwose witwa Pierre Celestin Rukwaya ngo ari umusore mwiza cyane, ubona ari bo. Noneho yagiye cyaje kugera akenera gushaka umugeni, aza kumenyana rero n'uriya mudamu witwa Jacqueline, yabanaga na karumuna ke gato cyane kitwaga Macari. Ako niko uriya mwana muri cya kiganiro ko ari tante we, ko ari nyina wabo, kitwaga Macari, icyo gihe kari gatoya. Noneho rero uwo Jacqueline waje kuba nyina wa Diane, byaje kuba ngombwa ko yimuka muri shitingi yari arimo ajya kubana na Rukwaya Pierre Celestin. Noneho wa mucuti we babanaga abari ujya kubana n'abariya bana, n'utundi twana tubiri twari duhari tw'udukobwa, harimo aho ka Macari n'akandi kana babanaga. Donc bari abana batagira ababyeyi, ngo umukonseye bari baravanye iwabo, nawe ngo yarabamereye nk'umubyeyi konseye, kuko bakomokaga ku Gikongoro ahita hoze yitwa ku Gikongoro. Uwo mukonseye rwose ngo yababereye nk'umubyeyi, reka mbabwire uko yitwaga uwo mukonseye nawe mubimenye. Uwo mukonseye wa segiteri yitwaga Barame. Uwo niwe wa mbere. Nanone ndi bubabwira amakuru ye. Barame yaratahutse, ntabwo yaguye muri Kongo, yaratahutse. Ni Mbogo, segiteri yabo yari Mbogo, hari segiteri ya Mbogo. Yaratahutse avuye muri Kongo, ageze mu Rwanda baramufunga, yapfuye ejo bundi agisohoka uburoko. Uwo nguwo wa mbere abaragiye, wari uzi ayo mateka, yarapfuye avuye muri Kongo, sizi ibyo bamuhaye mu buroko, yavuye mu buroko ahita yitaba Imana. Ubwo rero wampaga amakuru yakomeje rwose kugumana na Pierre Celestin ndetse na Jacqueline bamaze gushingirwa. Icyo nababwira kuri Jacqueline, uwo nguwo nyina wa Diane, Jacqueline ubundi yari yarashyingiriwe aho mu nkambi n'undi mugabo w'iwabo ku Gikongoro, ariko uwo mugabo aza kurwara nyine za ndwara zari ziteye mu nkambi, ahita yitaba Imana, ku buryo Pierre Celestin Rukwaya yamushatse nyuma yaho. Uwo nguwo twaganiraga ambwira ayo makuru, ambwira ngo Pierre Celestin yari timide, yarameze nk'umuseminari, noneho agatinya kujya gutongoza uwo mudamu, kandi nyamara ngo bakoranaga muri CICR. Ayo ni amakuru babajije Diane muri kiriya kiganiro, ntiyashobora kuyasubiza. Donc ise uwo yakoraga muri CICR, ndetse na Jacqueline yakoraga muri CICR, naho banahuriye baramenyana. Noneho umugabo wamaze kwitaba Imana, nuko abandi basore baherekeza Rukwaya Pierre Celestin gusura. Byarasekeje, ntabwo yatinyukaga kwijyana rwose kuganiriza Jacqueline wenyine, nuko ngo baramuherekeza, noneho baramusura, bamusigayo bya gisore bamushyigikira, nuko biza gucamo barabana. Ngo bombi barabantu ngo binzo bisesuye nka kuri mubona uriya mwana, ngo barabantu beza, ariko ndabitsa ko nabirabura natwe turi beza, ntacyo bidutwaye, ariko ngo barabana beza koko. Kandi murabona nakari agakobwa babyaye ko nako katoroshye, nubwo Jeannette ntazi aho yagasize kugeza ubu ngubu. Nguko rero ubwo mwatangiye kumenya amakuru, bakomeje gusangirira hamwe rero barabana. N'uwo mucuti we wampaga amakuru, nyuma Diane aza kuvuka. Abataramenya umwaka yavutse mu ntangiriro z'igihumbi 1996 nibwo Diane yavutse. Hashize iminsi mike, ngo turi muri 1996, hashize iminsi mikeya Diane rwose akiri agahinja, intambara biratangiye yo kujya gusenya inkambi, batangira kurasa impunzi umugenda. Noneho ikibazo rero, uriya Pierre
rwa Rukwaya, Pierre Celestin Rukwaya yagize nuko ari kumwe n'umudamu ukimara kubyara ufite akana k'agahinja, yanga kubasiga babasore bandi bari inshuti ziwe bayabangira ingata bakiza amagara yabo. Pierre Rukwaya asigarana na Jacqueline, asigarana kara gahinja kaje kuba Diane, noneho batangira kugenda na bishyamba kugeza aho baje kugwa. Baguye hehe, we yaguye hehe rero? Ni harya natangiriye mbabwira ko bageze ahantu hitwa Kigurube, impunzi zose kari agasantere karinda kuba kanini, impunzi zirahatinda, zihatinze inkotanyi zibagwa hejuru zicucumira abantu, abaza aho ngaho Kigurube muribuka ko aho abantu bahamariye abantu benshi. Aho ngaho niho Rukwaya yahuye n'umusore wari mu nkotanyi, biganye Butare ngo amubwira ko noneho ntawari mu mucikire, nuko no wamujyanye. Ibindi Diane yarabyivugiye muri kiriya kiganiro, ntabwo yongeye kuboneka, ntabwo yarokotse rero, yarahaguye. Uwo mugabo biganye, uwo musore biganye, tutaramenya amazina ye ariko nayo tuzayageraho byanze bikunze. Uwo mugabo biganye rwose niwe wamutwaye nk'uko abandi babagenzaga, nawe arahagwa. Twakeneye kumenya rero aho Rukwaya akomoka mu buryo bwa nyabyo, kuko Diane yarashidikanyaga. Twasanze rero kubera ko uwo mugenzi we bakomoka bombi muri komine ya Murambi, ibyo Diane yarabivuze, h'ibyumba, hahoze hitwa Byumba. Rukwaya ariko ngo we bari begereye, bari muri segiteri, ahubwo nibo bari muri segiteri yegereye neza ku Kagera. Banza nibeshye kuri segiteri yo kwa nyina wa Diane, hahandi yize primaire, hahandi kuri wa mukonseye, kuko Mbogo ahubwo niho Rukwaya, banza nabyitiranyije. Rukwaya niho ngo yakomokaga hafi y'Akagera, muri segiteri hafi y'Akagera rwose, ngo naho ngaho nizere ko ntabivanze cyane. Uwo mugenzi we yakomokaga muri segiteri ya Rwankuba hafi ya Muhazi, undi akomoka hafi y'Akagera. Nagerageje kubaza niba yari yaramenya ababyeyi be, amubwira ko atigeze agira amahirwe yo kubamenya nubwo bari baziranye cyane, ariko ababyeyi ba Rukwaya ntabwo yigeze abamenya. Gusa nakomeje gushakisha amakuru n'ahandi, nza kumenya nyine ko se wa Pierre Celestin Rukwaya ngo yitwaga Iyamuremye, nawe inkotanyi zaramwivuganye, nawe zaramwishe. Pierre Celestin afite abavandimwe, umwe mu bavandimwe be yabaga i Kigali, ngo aho yabaga nawe yaje kuburirwa irengero, inkotanyi nguko nawe ziramushimuta, nawe ngo yaburiwe irengero, agomba kuba yarapfuye nkuko n'abandi baburirwa irengero. Ubwo rero Diane na nyina Jacqueline na nyina wabo wundi hajye n'Amacari witwa Macari, bafatiwe aho ngaho rero Kigurube, hariya uriya Pierre Celestin yaguye, bo babagarura mu Rwanda batabishe. Nyina wa Diane yaje kuzagwa mu Rwanda nyuma yaho gatakimara kuhagera, yaje kuhagwa. Ntabwo ndamenya neza niba yaragiye mu bitaro cyangwa ari ukuri byagenze, umunaniro no kugenda izo nzira zose ariho ukibyara byamuviriyemo ubusembwa, bituma aza kwitaba Imana vuba cyane. Akana agasiga aho ngaho, agasigira Macari, ariko bari bafite na sekuru wari ukiriho. Ntabwo nirirwa nsubira mu miryango cyane, ngira ngo amakuru y'ingenzi murayamenye. Aya ngaya yajyaga gufasha Diane kumenya ibyo tumwongereyeho ku byo atarazi, cyangwa se Sabe yaba yarakeneye amakuru, ariko twaje gusanga wapi aba bantu ahubwo baragambaniwe. Ngibyo rero ngaye amakuru y'ingenzi twari tuzi. Hari n'ibindi ngo mbabwiye muri makeya, hari n'ibintu umuntu agenda amenya. Tumenye Diane aho se yaguye, se yarapfuye, ntabwo azagaruka, yarapfuye. Tumenye aho bakomoka neza. Tuzakomeza mu muryango wabo, wenda ntacyo bikimaze igihe Diane ataraboneka kuvuga neza iby'imiryango y'iwabo yo kwa se, ariko tuzabibabwira kuko dufite amakuru mu by'ukuri byandi tuzakomeza no gukurikirana. Ikindi kibangamye nuko kuburirwa irengero kwe, hanyuma yo kuburirwa irengero kandi twaba tuzi ko itegeko ryatanzwe ry'uko byo kuburirwa irengero bamushimuta. Bamaze kumushimuta, uriya mupolisi bari bakoranye ikiganiro wiyita Sabe Murungi, ariko ubundi akaba ari Munyengabe, akaba bifitemo uruhare, akaba adashaka gutanga amakuru. Mwumvise ko no kuri ribu tuvugana nanditse ko uwo muntu ubizi udashobora guca ku ruhande, uzi ikibazo n'uriya Sana. Kubera icyo akizi nuko niwe wakoze ikiganiro, abamusabye kugikuraho arabizi, uko Diane byaje kumugendekera arabizi, kandi mwumvise ko ari umupolisi. Ubwo rero igisigaye uriya mwana kukibasha biyemeje kumugirira nabi. Uriya mwana barabona ko ari umutemwa, barabona ko ari umuhamya w'ibyabereye biriya bivugwa muri raporo mapping, kubera cyenda ka kantu yavuze ati ikikundi cyari imbere babataye mu cyobo babasikaho lisansi barabatwika. Ibyo ngibyo nibyo bivugwa mu bitabo bya Gigi Rivan, ibyo bivugwa muri raporo mapping, izo ni inkotanyi zabikoraga.
ubwo igihe kizagera ibyo bintu byose bisobanuke. Uwo mwana rero uwo mwana ari mu mazi abira. Uwo mwana niba batarangije kumwica, byantangaje kumva bageze igihe bataramurekura. Ubundi bagombye kuba bamurekuye. Kuba bataramurekura rero, n'uriya mupolisi akaba ntacyo avuga, adashaka gutobora, adashaka kuvuga, nuko hari ikibazo gikomeye bari guhisha, birumvikana. Gusa ndagira ngo nongere mbwire Jeannette ko amaraso y'umwana arakora ishyano, aramukorera ishyano we. Rimwe na rimwe yo nitonze hari igihe mba umuhanuzi. Nyuma ya Kizito nababwiye ibigiye kuba kuri Kagame, ntimurabimenya, ntibarabibatangariza ku mugaragaro, ariko ngenda bizi ibyabaye. Jeannette niba nawe ashaka ko muhanurira ku kibazo cy'uyu mwana nabikora rwose, ariko mbaye ntegereje gato. Aracyafite niba bamutaye ku munigo, nizeye ko batamucagaguye amaboko nka bujyana niba muhosora aherutse kutwumva n'umutwe bakajya kujugunya. Nizere ko mwana nta kindi kibi bamukoreye gituma atagaragara. Niba batamwishe nagaragara, ariko ndi gutinya natangiye gutinya ko umwana bashobora kuba barangije no kumugirira nabi. Jeannette Nyiramongi, niba unyumva, uwo mwana murekure, uwo mwana rwose murekure, kubera ko uwo mwana ni ba Diane bamaze kuba benshi muri icyo gihugu. Ibintu birakabije gufata umwana nkuriye yibarije ikibazo gisanzwe, nta kindi agusabye, ntabwo asabye ibyo abana bawe barya ngo baze kubura icyo barya, kubera ko Diane yabasabye ibyo barya, aribariza abantu babaza amakuru ya dore turayazi twanayamubwira. Icyo gusa uriya mwana araburi burengero kubera iki? Nta burenganzira afite kuba mu gihugu cye. Icyo gihugu wowe warazerereye, wabaye ahandi nk'abandi bose, natwe twarazerereye Abanyarwanda. Uwo mwana nawe yavukiye muri Kongo mu nkambi, siko yari yarabishatse. Mwaretse tukiberaho ko namwe muriho, iyo wazerereye we ninde wagiye kugushaka akubuza kubaho? Za Kenya, za Uganda, za hehe, ninde wakubujije kubaho? Abana bawe ninde ubabujije kubaho kuri nyiri igihugu kugifite? Uraburiza icyo abana nabo kwiberaho? Uwo mwana gusabye iki kindi ko yibeshejeho? Abe barashize mwarabamaze, imiryango sekuru se bande mwarabamaze, muramushaka w'iki? Mwamuretse akiberaho? Nta muretse akiberaho uwo mwana, muramushaka w'iki? Ba Diane rero ni benshi muri icyo gihugu. Amakuru turakomeza kuyakurikira, ariko se mana yanjye, amakuru turakomeza kuyakurikira. Ngubu hari amakuru mfite ndi gutohoza neza y'ukuntu muri aya mezi 3 ashize abantu bamaze iminsi babona imodoka za gisirikari zuzuye abana b'imyaka 17, hagati ya 17 na 24. Ababyeyi bakavuga ati abana barabatwara ntituzi irengero ryabo. Abo bana mubajyana he? Abo bana mutwara ababyeyi babo bakababura irengero hagati y'imyaka 17 na 24, ntacyo mwabwiye ababyeyi, mukaburiza imodoka za gisirikari bakagenda. Abo bana bajya he? Abo bana bajya he koko? Hako se nuko bayobora igihugu koko? Ninde wabigishe ko nuko bayobora igihugu? Kuyobora igihugu umeze nk'umushumba w'iki nta mashinzwe. Abana murabafata mutabwiye ababyeyi babo, ubwo burenganzira mwabukuye. Ninde wabaye uburenganzira bwo kuyobora igihugu gutyo? Abantu ni amatungo, niyo yaba ari amatungo yawe, n'amatungo asigaye agira abayavugira. Muratwara abana b'Abanyarwanda nk'abatwara amatungo. Abo bana baba bagiye. Ubu hari abo twahoze tuganira, sinzi umubyeyi wari uri kundirira ambwira noneho we umwana ni umukongomani kazi. Ejo bundi bafashe imyaka 16 arasohoka ngo agiye ahantu mu kandi kanya reka abuzwa irengero. Amaze cyumwera ababyeyi bashaka iminsi 8, ababyeyi bashaka baraburi umwana irengero ari mu gihugu. We ni n'umurundi kazi. None abana bacu bari kugenda, bari kuri gita, baraza bakabatwara. Aba bana Jeannette uri kubajyana ko Kagame yapfuye kera. Nimukajye mubeshyira, muragira ngo kera muzaturindagize ngo Kagame yarakiriho, none yarapfuye. Kagame yarapfuye, tuzi ko ntazagira umunyarwanda ugira icyo abaza Kagame guhera ku itariki nibura ya mbere z'ukwa 4. Nibura ku itariki ya mbere z'ukwa 4 uyu mwaka ntibazagira icyo babaza Kagame. Ko tumuherukira mu kwa 3 kuri 28 z'ukwa 3, turabizi uko byari bimeze. Nyuma guhera ku itariki ya mbere y'ukwa 4 uyu mwaka ntibazagira icyo babaza Kagame. Bazakibaza Jeannette kuko atangiye gusohoka, twaramubonye ko ari uyobora igihugu, ko ari gukoresha ka gatsinda gatoya, ni ubaha amategeko, ni ubaha amabwiriza, kuko ni uza amakuru. Abandi babahishe ko Kagame byarangiye ari kadavere anamwarira, barabibahishe. Kagame baracyavuga ko aryamye ahantu, rimwe bakavuga ko arwaye, ubundi bakavuga ko ahari, ubundi bakavuga ko ananiwe, ubundi bakavuga ko yasaze, ko ndetse bamufungirana ngo kubera ko agenda arasa abantu. Nayo ni amakuru atugeraho, ngo yarasaze, ngo Kagame ngo yarasaze, ngo niyo mpamvu bamuziritse, ngo hari ngo araziritse, ngo kubera ko ngo yasohotse ngo arasa abantu bakanabakubita. Ari kwishano riragira mwuka bya Kagame wacu umusaze, muzamuduhe tumubone ukuntu yasaze, tumurebe. Anamwarira. Kagame yarapfuye, Jeannette yifatira ubutegetsi. Ahubwo Jeannette hari urubanza rushobora kuzakugora kuduhisha umukuru w'igihugu. Ahubwo ankete nizitangira kubaza uko yapfuye, rahira ko bitashobora kuzakugwa, ahubwo waba waratwishe umukuru w'igihugu ushaka gufata ubutegetsi.
none kutavuze se ikibazo yahuye nacyo uragira ngo tubivuge ngiki iyo uvuga amakuru uti ndapfaka umuntu ararwaye byakumvikana abantu bakanagufasha kumenya uko icyo kibazo kimeze none niba umuntu apfa ukabihisha aho ntubifitemo uruhare ahubwo wanga ko ribu yagukurikirana ikamenya ko nishe umukuru w'igihugu dore kandi njye nivugira ibintu nicaye hano niba uhishe urupfu rwa Paul Kagame Raila Jeannette ko utafite uruhare n'ubundi mu mwari musanga ngo amahane ariko ibyo ntisimbyinjiramo ariko kuduhisha umukuru w'igihugu Kagame niwe watoye we ntawe tukuzi ashatse yarongora undi ejo mu gitondo yaba yarakiriho akavuga ko ari we first lady atangwa na Kagame ntabwo ari wowe utanga perezida yatowe n'abaturage nubwo yibye amajwiho cyane ariko niwe twemera perezida wacu ni Paul Kagame kugera muri 24 ariko nanjye ni perezida nubwo ndi buhungiro Jeannette nabyo urabizi kandi umenye ko nanjye ni perezida hanyuma ariko kuba perezida apfa ukabihisha ugize ngo uzabikira ibyo bintu ugize ngo ntangete yabyinjiramo se bikakugora niba yaba ari umugabo wawe u Rwanda ruzi Paul Kagame wowe rukuzi ko Paul Kagame yakwerekanye ariko Paul Kagame ashobora no kwerekana undi yakunze akavuga ati umugore wanjye n'uyu Jeannette ntitucyumvikana n'ubwa mbere subona abaperezida badivorce twebwe ni pari baradivorce bakongera bagashingirwa bakongera bagafata n'abandi Vladimir Putin yaradivorceje azanundi mu butu yashatse wa kabiri ni ibintu bishoboka cyane rwose wowe uraduhisha uwo dushaka si wowe ni perezida Paul Kagame niba yarapfuye kuki utabitubwira ngo abanyarwanda babimenye bamigire uko babigenza urashaka gukomeza kuba first lady w'umurambo ibyo ni biki urupfu rwa Kagame kuzabisobanura bizabagora ko niba muhisha umurambo cyaze mukamwara muhaye utuzi twa Dani akahura n'ikibazo u Rwanda ruzabibabaza ruzabuzwa se n'iki kubibabaza ntabwo ndi kugushinyagurira we nuratubwira ko umuntu yapfuye turi kubyivugira gusa iyo uvuga ko yapfuye ukavuga ko yarwaye nta kindi twagukurikiranaho ariko kubiduhisha harimo ikibazo gikomeye sugize mu twese turinjije ntabwo twese abanyarwanda rinjije nkuko mubitekereza tuzabikubaza none utangiye kwiba abana urapakiza abana b'imisore none n'abahungu n'abakobwa 17 tuzaho turi kubajyana abo bantu mutangire mu bandike ku gahanga ka Jeannette Nyiramongi abana bari kubura bose ubuze wese Jeannette Kagame mu mukure mu majwi Kagame yaripfiriye Kagame pfe kera anamwari niba baramushyinguye bakazatwereka ivu bakaba baramutwitsa ari n'uwambwiye ngo bamutwitse muri cya cyuma bajye batwikira mu indi mirambo byararangiye nta nivu muzabona we n'igihe kizagera barebe umwe mu bamurinda bamushyire mu isanduku batubwire ko ari we upfuye ibyo mutakoze niki ariko reka tugarukire ku biduhangayikishe nta abana bari kuziriki abana b'imyaka 20 muri kubatwara mu bajyana he ba Diana abangaba muri kubica mu bajyana he Banyarwandakazi muri kubura abana muri iki gihe mumenye ko Jeannette turi kubajyana sinzi yari kubajyana ababuriwe abafite abana bose baburiwe irengero mutwandikire muduha amazina abantu bapfuye kuva ryari hano mfite service dukorana y'abantu bari kugenda n'amafoto n'amateka yabo bari kugenda bayandika buke niyo mpamvu mubona amakuru kuyabona bitatugoye cyane babyeyi muri kubura abana muri iki gihe nimutwandikira ariko tujye dusoma liste y'abana babuze muri iki cyumweru abana babuze muri iki cyumweru ni kana kababuriye ahangaha maze abo bantu bavuga ko bayobora igihugu abana bari kuzimira tukabirwe bagiye bazatubwira ibyo bayobora bashinzwe icyubundi bari abantu bahembwa amamiliyoni n'amamiliyoni none batangiye kuzana abanyamahanga ngo babashinga amabanki bari abanyamahanga bari kuzana ejo nabagishyize mu kiganiro ntabwo baje gukorera u Rwanda kuko u Rwanda rwabona amafaranga rubahemba umuntu wari numbaga 35 by'amadolari ku kwezi uriya witwa Tiamu bamuzanye kwiba u Rwanda ejo bundi bazatubwira ngo abantu burya ngo barabajura ngo baratwibye birangire bityo bazanye abantu baje kutwiba abo ni Jeannette turi kubazana nabo ari Kagame ababeshyera Kagame rwose Kagame ubungiye kuba umuvugizi we muri iyi minsi nubwo ari nyakwigendera ariko nta kuntu nose nabigira ariko nta muntu umuvugira na Jeannette byaramunaniye abana be byarabananiye ubungiye kuba umuvugizi wa Marehemu Paul Kagame bajye bareka kumushyiraho ibyo atakoze Paul Kagame afite ibyaha bye byinshi cyane agiye atishyuye ariko rigendeye ibisigaye Jeannette ku gatwe ka Jeannette hano mutangire mu mwandikiro Jeannette Nyiramongi niwe nkozi y'ibibi muri iyi minsi niwe uri kwica abana bacu niwe tuzababaza mukabyara ariko by'umwihariko uyu mwana witwa Diane Ishimwe Jeannette uyu mwana witwa Diane Ishimwe muri kumwe mujyanye mu diho nk'ababyina uyu mwana murekure abanyarwanda barashaka kumubona uyu mwana arashaka kumubona ntago ari buzimire muri bari abana bandi dore ababyeyi baragira gutya abana bakazimira babwira uti nimubivuge tubitangaze nimureke uretse ngo batatugirira nabi ngo tube dutegereje uko mutegereza niko musanga abana barabaciye imitwe utazi iyo babajya cyangwa barababaza ingingo ari babandi bari gucuruza impyiko zabo bazicuruza niyo mpamvu muri iki kiganiro twibazaga ikintu ngo urugomo rurenza urugero rw'inzu ya Kagame abanyarwanda rubyiruko muzakomeza kururebera mutyo gusa abanyarwanda muri rusange uru rugomo rumeze rutya rugenda tubagira abana muzakomeza mu rurebere gusa gutyo gusa nta kindi
hari uwanyandikiye ibibazo ambwira ariko se kwa Kagame barya inyama z'abantu, aba bantu bose bapfa bakabagwa, barya bacagagura amaboko, bacagagura iki wa mu yangote nyatubwiye mu minsi ishize, izo nyama bazigira gute, barazirya bazigenza gute, banywa amaraso y'abantu, nicyo kibatunze bite, amaraso ahora ameneka mu Rwanda ajyahe, noneho aba bana baburirwa irengero, ukayoberwa iyo bagiye n'ababyeyi ntibabone n'imirambo, iyo mirambo ijya barayirya bigenda gute, ariko ikibazo mu kiparize Jeannette turapfusha abantu ntitubone n'imirambo, wajya no kwibona ugasanga barayibaze baradodadoze, aba bantu barya inyama z'abantu cyangwa iki kibazo kirakomeye, ariko ntabwo ndi gukabya, none se upfushije umuntu wagira amahirwe ukazatoragura umurambo ugasanga uradodadoze ibyo mu nda byose babikuyemo, uvuga ko byagiye hewe, aba bantu barya abantu cyangwa aya maraso ameneka buri munsi abantu bazaho bamena amaraso bamenya ya Kizito Mihigo ntacyo abatwaye, bamenya y'urubyiruko, bamenya ya Rwigara, bamenya yande, bamenya aba bantu banywa amaraso y'abantu niyabatunze, tegereje igisubizo. Umukobwa we kugira ngo ashyingirwe bagomba kari akanyamideli kugakata ijosi, abantu batunzwe. Uyu muryango urangije manda, uyu muryango imyaka 20 uyobora u Rwanda, sa Sophie nibagende bakwende kurara, imyaka 20 bari bayobora u Rwanda, kuyobora kwica birahagije. Kagame yarapfushirira ubwongo, bose bubanza bugomba kuba bwarashiririye mukagira ngo ni bazima, barakomeza bica abantu kugeza ryari ariko umuryango wo kwa Kagame ubu ngubu ni Nyiramongi uyoboye, bazakomeza kwica abana b'Abanyarwanda kugeza ryari? Icyo kibazo nanjye ndakibaha Abanyarwanda. Mugani wawo ndi wavugaga ati mutora amabuye mujye muyatera batareba, yewe ubanza nanjye zagira ngo avuga ati mujye mutora amabuye nimubona abapolisi baje kurigisa abana b'Abanyarwanda muyabatere batabareba, muhagarara ahantu mubadumura amabuye bagende, banza zagira ngo nkabivuga cyakora se zavuga ngo mufate imbunda zo nta nicyo zitumariye nta nana yanjye. Ariko Banyarwanda muzicirwa abana kugera ryari? Ndavyibaza, muzicirwa abana kugera ryari? Nyamara hari icyo mwakora, icyo nicyo nacyo nshinzwe kubabwira. Ntimutegereze ko ari njye uzaza gufata Jeannette amaboko ngo mwebwe hari icyo mwakora. Baragutwarira umwana ugaceceka, bagagutwarira undi ugaceceka, bagagutwara isambu ugaceceka, bakakwirukana ku kazi ugaceceka, bakajya kuri konti yawe bagakuraho amafaranga ugaceceka, bakagusenyera inzu ugaceceka, bakagutwara ikibanza muri Kigali ugaceceka, bakakuhindura. Hari umwanyandikiye ejo nuko ijwi rye atakwemera wenda ko rigaragara, ngo mbabwire ibintu yanyandikiye. Ati padiri uzi ko umuntu w'umudogiteri wigisha muri university yicara akarira ukabivuga ko ibyo bintu bimeze, dogiteri ngo wigisha muri university akicara akarira amarira agashongo. Ati twicara imbere y'abana bacu wareba ukuntu bimeze, wabona n'ukuntu utabadefa, ngo ukicara ukarira uri umubyeyi. Hari umwenjeniyeri agronome ejo bundi banyereka kera kiri enjeniyeri agronome, bamunyereka ubu yambaye ibipantaro byatabaguritse, ati dore uko bamugize uko ameze Butare, ati dore uko ameze ubu. Iki gihugu twayobewe ari bwoko ki? Twabuze naho tunyura wenda ngo tujye kwangara tuzagwe mu nzira. U Rwanda rurimwe agahinda, rurimwe umujinya, rurimwe ubwoba, uru Rwanda n'urwo mashitani. Bo Banyarwandakazi ntabwo tuzahora turira, niba mushaka guhora murira muzarira nyine nta kundi. Nyamara ngewe icyo nshinzwe kubabwira mu gihe ngifite ijwi risohoka muri uyu mubiri, muri iki kibiri, nuko nta nyiri ikintu twakora ibingibi by'agahinda bigahagarara. Nuko ubutegetsi dushobora biri mu bushobozi bwacu. Ntabwo gukomeza kubaho ngiriya farasi mwabonye iziritse ku gikenyeri, iziritse ku gatebe. Farasi yashobora kwigendera ari agatebe ka plastique katagize icyo kayitwaye. Dushobora gukomeza kubaho ngiriya farasi iri gutwarwa n'akabwa kangana n'urwara. Hari uwanyandikiye ngo bise bisobanurikira nabwo ntabwo nshaka gutukana, ariko iyi farasi ni imbaraga za rubanda Nyarwanda. Mwahagurutse mufite imbaraga zirutiza amafarasi magana ngahe. Kara kabwa kabayoboye ni agatsiko ka RPF, nta nubwo kigeje kuri karakabwa, ntacyo bari cyo, nimwe mubagira icyo bari cyo, nimwe mubatinya, ubwoba mubatinya nibwo butuma bigira ibitangaza. Bakajya mu bana bagakekagura ntimugire icyo mukora, bakajya mu mitungo yanyu bakayibatwara ntimugire icyo mukora. Bagiye Kongo bakitwitsa abantu, bashyizeho za matora bamenyeho lisansi baratwitse, barambutse uwambutse wese barafata bakaniga. Bagiye mu bana barabafata abana bakababatwara bakaniguza. Bagiye mu mitungo yanyu barayibatse yose barayirangije. Bagiye mu maproje, bagiye muri za Trafipro baribye byose barabisahuye barabirangije. Bagiye mu masosiyete yose abaho mu gihugu bagiyagiza yabo bararangije. Bazanye abanyamahanga ngo bibe n'udusigaye muraturamye murirebera. Ndananiwe reka ndekera wa mugani. Banyarwandakazi hari icyo twakora. Icyo twakora cyoroshye kurusha uko mubitekereza. Ni ukuri mu mutima wawe aho uri munyarwandakazi, waba umugore waba umugabo, waba urubyiruko waba umusaza waba andi, igisubizo kiri mu mutima wanyu.
mugize muti ibi bintu tugiye kubyanga icyo gusa ibintu byarara bihindutse mu gihugu tugiye kubyanga mu buryo bwari bwo bwose bushoboka n'intwaro mwazifata biramutse bibaye ngombwa ariko izo ntwaro ntazo mbashishikariza intwaro ya mbere no kuvuga ngo oya ubutegetsi ntabwo dushaka mugahera ku Janet ni mutwara sibo muri kumwe utumvikana n'abaturage muhere kuri mutwara sibo mukurikizeho mudugudu na mutekano mukurikizeho gitifu w'akagari na sedu mukurikizeho gitifu w'umurenge Janet muzaba mwamugezeho ntabwo muzajya kumushaka nanjye kuvuga ngo pari ntabwo muzajya kumushaka Kigali ntabwo muzajya kumushaka Kigali Janet nabo ngabo batuma babuha nta kindi Kagame we ripfire kera nabo ngabo barahunga muhere kuri abo musuzugura abo ngabo mubasuzugure no kuvuga ngo mubasubize mu mwanya wabo mubabone nka kariya kabwa gatwaye ifarasi mwange mu byanjye amabwiriza n'amategeko babaha mu byanjye niba batwarira umwana muvuze induru mufate ya filimi yanyu muvuze induru nibaza kubatwarira umwana mutora amabuye muyabatere nimuyabatera rimwe kabiri gatatu ibintu bizaba byasubiwemo nibiba mu kagari kamwe bizaba muri 5 bizaba muri 50 ariko hagomba kugira abatangira erega nuko ibintu bihinduka mu gihugu iriya revolution ya Kizito tuvugane mugira ngo ni ikindi Kizito bagiye kumwicura mwana bamuhora iki dore nibyo by'uyu nguyu bya Diane ugarutse batwishe umuhungu bagiye kwica n'umukobwa ndagira ngo abanyarwandakazi mu gusoza ntimwibagirwe Diane ishimwe muhaguruke twese tubazi je nabajije muri ribu mwabonye ko nakoze akazi kanjye ntegereje igisubizo cya ribu ariko igisubizo ndakizi Janet aravuga ati baceceke nyine kandi ngo bitwa ko bashinzwe umutekano w'abanyarwanda abanyarwandakazi ntimwibagirwe umwana witwa Ishimwe Diane niba mutwica mumenye ko yareka ndekeraho ntibishoboka kukiza bagomba kumwica baramwicaye batwaye iki ariko hari benshi bitwa batazwi witwagize amahirwe nibura Sabe aramutwereka ko bagiye kumuniguza aramutwereka ko bagiye kumutwica nubwo nawe abirimo Sabe nyine nawe mwamwumvise uwari we n'umupolisi wa Janet barakorana abashwa ngo umunyamakuru ngo nuvuga amagambo hano wa mwana we ngo nuvuga amagambo ngo kose umufotanyi zamusha ngo nubivugire hano ari kugira ngo bamunyuruze mu kandi Sabe we arazwi nyine Sabe we urubanza rwe ruraciye nta kibazo umwicanyi atanze umwana hari urundi rubanza mubona mwebwe azabiryohora mwihorera cyari muto bazabona abanyarwandakazi rero ndabashimiye ko mwakuri iki kiganiro dufite ibibazo byinshi ariko tugomba no gushaka ibisubizo kandi ibisubizo ntandi biri nta mufaransa uzabacungura nta munyamerika wabwiye Janet ngo nanige ishimwe nta mufaransa washyigikiye Kagame mu kwica Kizito Mihigo ibisubizo biri Rwanda mwibishakira mutobore muvuge akarengane kanyu utobora uvuga akarengane kawe nibirimba utoribuye ugashyigikire nta kundi ku muntu uri kushaka kukurenganya mwirwaneho mwisuganye buke witegereza ngo nzategereza ko ku Gisenyi batangira ngo nzategereza ko Murongere batangirira iwanyu ku Gikongoro cyangwa Butare tangirira iwanyu wanga gasuzuguro n'akarengane nta bindi uzaba uri mu burenganzira bwawe cyakora mukomeze muduha amakuru yaba ashobora tuyasangiza abandi abanyarwanda bajye bamenya uko ibintu biri kugenda mu gihugu reka mbashimire ko iki kiganiro mwagikurikiye gusa afite akababaro kenshi cyane uriya mwana nta handi nari muzi ndi nkamwe nuko gusa twabonye azariya avuga agahinda ke kari agahinda tuzi ko kari mu mitima y'abanyarwanda benshi cyane mitima y'urubyiruko abana bavukiye mu nkambi bagiye kwisanga basanga nta mubyeyi bakigira nta mwene wabo niyo baba bariho bagasanga ntibabazi abo bana no muri 94 twarabagize no muri 94 umwana agasanga abantu bose barapfuye araho gusa abo ngabo nibo bajaneti batoragura bakabuguriza imodoka utazi yo bajyanye mu ntambara mu kwiba mu guhemuka nibyo ni bene ubo bafata baba abatutsi baba abahutu ubwo bwana butagira ababyeyi bwose bubayeho gutyo nyine nta kundi nta ububaza nyine nta bubaza ibyabo ibintu bigomba guhagarara tukagira igihugu gishobora guha umutekano abantu bacyo nge nicyo mbasezeraniye uwanga kuyobora u Rwanda imyaka 5 gusa nibura hari ikintu naba nakoze abanyarwanda baba baryama bagasinzira wenda nta majyambere y'igitangaza nzabazanira kuko ntabwo nzayakura mu mufuka wa mama ngo mbabwire ngo ngaye amafaranga twese tuzafatanya dushakije ariko nibura kimwe ndakize naba umutekano mukaryama mugasinzira wenda wanarya dukeya ariko ukoza akarenge nkuko abanyarwanda babivuga ibintu by'iterabwoba bigashira mu gihugu umuntu akagenda mu gihugu atavuga ngo baranyuruza ngo baranyica ngo baragira gute ngo ugende wikandagira ugira ngo nturi wa icyo cyo ntakibakiza senka imyaka 5 gusa imyaka 5 kuri cyo bari amajyambere ariko urubanza runini rwa politiki no guhabanyarwanda umutekano n'amahoro bakaba mu gihugu cyabo badahunga batabatata mukabyara ugeza nando baza ngo nta muntu wabuze umubyeyi wanjye bakagucisha siko uyu muryango wo kwa Kagame ubu bugome babwigiye iri mena ry'amaraso
barikuye ni Jajja Salongo gusa. Aba bantu tukwiye kubiga neza, abantu dukwiye kubiga neza. Jeannette uranyumva ndabizi, uzampamagare tubiganireho ibi bintu, cyangwa umukobwa wawe mwembi gusa, ntazajye undi muntu maho nawe nkeneye, uzampamagare tuganire kuri ibi bintu tuyumvikane. Kandi nezakubwiza kuri dore ko nimereye, nushaka uzampamagare nzi Kigali n'ejo naza. Jeannette igihe kirageze, mwive muri ibi bintu byo kumena amaraso y'abanyarwanda, birakabije. Umuryango wanyu abanyarwanda hari igihe, hari umuhungu wigeze kumbwira ndabibabwira ngo hari igihe bazabakuruta kuri rompo yari yamwambaye uko mwavutse mwese kugira ngo babishire ibyo mwabakoreye muri ku ifarasi iri kubakwega hariya kuri rompo. Ubutindi mwaburetse bubamariye iki mwebwe? Cyakora mu gusoza, rekura Ishimwe Diane, shaka aho ari niba utari unabizi, hari igihe waba utabizi, hari abagaragu bawe basabe babikoze utabizi, mumurekure ajya hagaragara abanyarwanda bamubona, ikibazo cye kiraba gikemutse. Murararyana abanyarwandakazi, Imana mwese bampera umugisha, irengere na karaga gapfubyi, wenda tuzongere tukaboneka ave mu bapfuye niba bitararangiye. Jeannette niwe ufite igisubizo wenyine, ntacyo naba. Jeannette Nyiramongi Kagame niwe ufite igisubizo cyerekeye ubuzima bw'uriya mwana, buri mu biganza bye, tuzabimubaza. Murakoze cyane, murararyana.